Mwiriwe neza, ikaze kuri uru rubuga rudufasha mu rugendo rwo gukira ibikomere no kwiteza imbere. Uyu munsi nifuje kuganira ku kuntu wamenya umuhamagaro wawe. Ni gute rero ubimenya? Umenya umuhamagaro wawe iyo wamanje gufata igihe ukitekerezaho, ugatangira kwibaza ku buzima bwawe, uko ububona, uko uri kububamo, niba ari ariko ushaka ariko bikuhagije uko ubayemo, cyangwa se niba ushaka kubihindura. Hanyuma ugatangira kwitekerezaho, ukareba ibikuzitiye, ibikubangamiye, aho ushaka kugera n'uko wabikora. Iyo rero ufashe uwo mwanya wo kwitekerezaho, igikurikiraho nuko uganira n'Imana yawe, ukayisaba clarification, ukayisaba kikwereka inzira y'icyo yifuza gukora muri iyi si, kikwereka impano ufite kugira ngo uyikoreshe ubashe no kugira icyo uhindura mu buzima bwawe ndetse n'ubw'abandi bakumva, bagukurikiye, bakureba bagendeye ku byo ufite, ku bumenyi n'impano ufite. Iyo rero wageze muri icyo gihe cyo kuganira n'Imana yawe ukayibaza ubifitemo ubushake, irabikwereka, ikwereka inzira, ikavugana nawe, ikakwereka neza icyo gushaka. Niko ngiye byangendekeye nkimara kumenya icyo Imana ishaka ko nkora, nasa nkaho nagize ubwoba. Nagize ubwoba kuko nabonye uburemere na kapasite y'ibyo nari ndi kubona ishaka ko nkora, nkabona ko ari ibintu bikomeye kandi ari ibintu bisaba kuva muri comfortability nari ndimo, binsaba kuva muko nitekerezaga, muko nibonaga no muko natekerezaga uko nteye. Nkabona ari ibintu ntabasha gukora mu buzima busanzwe. Ndi umuntu uri private, ukunda ibintu gukora ibintu byanjye bucece, ntabwo nkunda kujya ku ma social medias, ntabwo nakundaga kuvuga ibintu bya public speaking, ni ibintu ntakundaga, ku buryo rwose narabirebye mbona ari ibintu bitandukanye no kamere yanjye. Ntangira kunegosiya, nkabwira Imana nti kame mu bintu mbona ko ushaka nkora ni ibinsaba kuva muri comfort nayisanzwe ndimo, kandi ndumva bitampaye amahoro. Urumva rero Imana ukuntu ikora, ntabwo ikora nkatwe, ariko kandi kubera yaraduhaye ubuhanga n'ubushobozi nk'ubwayo bwo gukora ibyo dushaka gukora nk'uko yabiduhaye. Ntabwo igusiporta mu ma excuse yose uzana. Iyo ushaka kuzana ya ma excuse ukavuga uti ndashaka kubikora uko nshaka, uko wowe udashaka, ntabwo bivamo. Nicyo gihe rero, muri icyo gihe nari ndi kurwana n'umutimanama, nagiye mbona ibimenyetso byinshi bitandukanye, ku buryo nagezeho nkabona ko atari ibintu biri gupfa kwizana gusa, bifite aho biri kuva ku Mana kandi ishaka kunyereka icyo ngomba gukora. Nageze igihe njya mu cyo twakwita welfare, cyangwa se kurwana n'umutimanama na spiritual war. Nagiye mbona ibintu byinshi bitandukanye muri imyaka 3, ku buryo ntashidikanya ko byabaga bifite icyo bishaka kunyereka kandi bifite aho bivuye hatari ahandi ari ku Mana. Nk'urugero natanga, natangiye kujya ngira indoto zidasanzwe, indoto ziri specifique, nkazigira igihe nyewe n'igihe naba nicaye nkagenda mbona indoto zijyana kuri wa muhamagara Imana yari iri kunjyanaho. Nk'indoto ya mbere nibuka nuko hari igihe rwose nigeze kurota mbona Bikira Mariya ateruye umwana Yezu, bambaye yari amakamba yabo, nkumva ijwi rimbwira ngo naguhisemo. Nyumva iryo jwi rero nahise nkanguka nyoberwa byabyo, ndavuga nese wamisemo kugira ngo nkore iki? Numva birankanze. Hanyuma muri icyo gihe juste nagize iyo ndoto, hari indi nama nari natumiwemo muri iyo minsi, inama ya groupe y'abagore mu rundi rusengero rutari n'urwo nsengeramo. Sinibwo ukuntu naje gutumirwa ngo njyeyo. Hanyuma njyayo, maze kugerayo muri iyo conference yagombaga kuhabera, umupasiteri wari uri kwigisha muri icyo gihe, ni umupasiteri wari waturutse muri Amerika. Ntabwo yaranze, sinari muzi, ntiyarazi ibyo ndimo, ntiyarazi ubuzima bwanjye, ariko uburyo yamvugishije nabyo byakonfirmye urugendo nari ntangiye kujyamo. Ndibuka ko igihe inama yari irangiye, twagiye kumusuhuza uko twari 3. Nari najyanye n'umukorega wanjye umwe wo ku kazi n'uwo dukorana business, najyanye n'umukobwa wanjye
amanza kuvugisha umukobwa wanjye, ubundi agera ku mukorege ansuhuza bwa gatatu. Mu kunsuhuza yaramfasha arankomeza cyane, ubundi ambwira icyo ari kumbonamo, ambwira ibyo Imana yamweretse ari kumbona bihuza na ya ndoto nari nabonye hadashize iminsi 2. Noneho bituma nanjye mbona koko bya bintu biri serious, ko Imana ifite ikintu iri gushaka kunkoresha kandi ko iri serious. Mu gihe nari nkiri kuhura n'ibyo ngibyo, nanone ntangira kugenda mpura n'abantu hirya no hino batanzi, haba ari mu kazi, haba ari mu nzira, bakagira gutya bakaza bakambwira bati reka tugusengere. Yaba ari mu kazi kanjye, yari nk'umukiriya wenda nawe ndi kuvugisha, akagira gutya akavuga ati reka mfunge ngusengere. Ibintu uri mu bifite gahunda kandi atari wo kubyikoresha, biri guturuka ku Mana. Uko nagendaga mbibona gutyo, niko nagendaga ndushaho kugira ubwoba, nkavuga ni Imana nakwisabiye kumpindurira amateka, wenda nkabikora n'abantu banjye ba hafi ku ruhande, ariko ntabishyize ku karubanda. Ni none ukuntu ukomeza kugenda unyereka icyo ushaka ko nkora, ndabona ari ibintu bikomeye birenze ubushobozi bwanjye, bikuntera ubwoba. Icyo nshaka nuko wowe waba ari wowe ubikora, biba gushaka kwawe, ari wowe unyobora, ari wowe imbaraga, nkure mu bwoba, umfashe kubikora, hanyuma rero bizagenda uko ubishaka. N'icyo gihe natangiye kumva noneho nemeye ko Imana ishaka ko nkora, natangiye kugenda mpura n'inzitizi nyinshi zidashaka ko nkomeza muri wa muhamagaro, ko nkutangira uko Imana iwunyereka. Ndibuka ko hari igihe rwose mu mwaka ushize uri kurangira, mu gihe kitarenze amezi 2, nagize accident zigera kuri 4 zitandukanye. Ni ubwa mbere nari ngize accident, kandi noneho zikabaho mu mezi make cyane akurikirana. Muri cya gihe mvuze ni Mana ukora gushaka kwawe, nkoreramo uko ubishaka, ngiye gutangira mbikore. Ngiriza accident ya mbere nagize, byarangiye itwaye imodoka nari ntwaye irarangira burundu, ariko nibura abo twari kumwe twese ntitwagira icyo tuba. Twari tugiye mu nama mu wundi mujyi atari aho dutuye, ari njye utwaye. Nuko nyine tugiye kwemereja gutya, sinzi ukuntu byagenze, uwari undi imbere ahagarara ibintu bitunguranye, kandi nari muri inyuma mukubise imodoka twari turimo ihita ihinduka ubushwirire. Ariko twese uko twari turimo twavuyemo turi bazima, ntacyo twabaye, nta n'uwagize agatonyanga. Nyuma yaho nk'icyumweru gikurikiraho cyangwa mu byumweru bikurikiraho, ko nagize amahirwe n'ubwo imodoka yanjye yapfuye, nahise mbona indi. Ni hahandi ubona nyine ukuntu Imana igenda ikora ibintu. Ni ubwa mbere umuntu yaranyitangiye akambwira ati nkigiriye accident, umwe mu bo dukorana business yanjye yarambajije se uzajya ubigenza ute mu kazi niba ukeneye imodoka? Biragenda ngo ndamubwira nta kundi, nyine nindaza kure ni ukubitekereza nkareba ko Imana ibigenza, ni nta kundi nabigenza. Arambaza ati se nta wundi muntu uzi waguha imodoka ye? Mureba nk'umuntu nyine uvuga ati ubwo ibintu urumva bishoboka, niyo yaba ayifite nawe aba ayikeneye, nta muntu wagutiza imodoka ye kandi nawe ayikeneye. Arambwira ati ngiyewe ndabikora, ati niba nta wundi muntu uyifite ngenda guha iyanjye uyikoresha igihe cyose uyikeneye, kugeza igihe uzabasha gukemurira iki kibazo ukabona indi. Ndavuga nti uravugisha ukuri, uramo imodoka yawe gutyo gusa? Ambwira ati nta kibazo, ndayiguha kuko nanjye nzi ko mfite undi wayimpa, nta kibazo. Imodoka barayimpaye. Rero nayikoreshaga ndumva narayimaranye igihe kigera nko ku kwezi kurenga. Nari ndi ku kazi mvuye muri ranche, hari ahantu twaparikaga hafi y'akazi ku muhanda. Mu gihe nari ngiye gusohoka, nagize amahirwe hagira umuntu umpamagara, sinahita nsohoka, nitaba telefone. Mu gihe nari ndi kuyitaba, ngiye kumva numva imodoka iratigise cyane, sinamenye ibyo ari byo ko bigenze. Kumva ubwo ni umukecuru wari utwaye muri iyo nzira, wagize gutya angonga mparitse muri parking, nta naho ndi kujya, ahubwo nsohoka nk'amasegonda 2 mbere y'iyo telefone aba yarangonze. Ubwo abagonze imodoka ya mugenzi wanjye nayo. Nuko mpamagara ku kazi ndambabwira ibimbayeho, baravuga ati ariko Claudine n'ibiki biri kukubaho, ko ari ibintu bidasanzwe, kuko byatangaje umuntu wari wese wabibonaga. Aravuga ati n'ibiki biri kukubaho muri iyi minsi, kuri kugira accident adasanzwe. Mu gihe mu minsi mike yari ishize, aribwo bwo muri parking nabwo nagize gutya ngonga umuntu, ndi gusubira inyuma ngonga imodoka y'umuntu nyuma, kandi ari ibintu bitigeze bimbaho
kuva natangira gutwara imodoka. Ubundi none igihe maze kubona imodoka yanjye bari kuyinzanira, nayigira gutya ibuye ririmena ikirahure bari kuyizana, kandi byose biba muri icyo gihe nari ntangiye kuvuga nti noneho ndiredi gutangira umuhamagaro Imana yampaye. Aho niho nyine Satani yari ari gushaka kuntera ubwoba, ambwira ati mbese ashaka kunyereka ko ibyo ngiye gukora bitandukanye we n'ibyo yanyifuziraga. Mbese nagiye ngenda mbona utumenyetso twinshi byari impossible yo kugira yo kwignora, kubera ko nyine narinzi ibyo ndimo, nzi umuhamagaro ntangiye. Ubwo rero muri icyo gihe uko nagendaga mbona ayo masinye hirya no hino, ni byo byakomeza kugenda bimpa imbaraga, nkavuga ni kame mu bintu ndi gukora ntabwo ari njye uri kubyikoresha, Imana ndabona ibifitemo uruhare rukomeye, ntabwo bikiri mu biganza byanjye. Ya excuse najyaga nshyiraho ngo sinkunda kujya ku makamera, ya excuse najyaga nshyiraho ni ngo sinkunda kuvuga muri public mu bantu benshi, byagiye bivaho. Kandi noneho Imana ikagenda impa opportunité zo kugenda njya muri izo environnement zimfasha kugenda develop skills nkeneye kugira ngo mbashe kuzikoresha mu muhamagaro. Uko rero uko umuntu amenya umuhamagaro arimo, umanza kugira consultation n'Imana yawe, ukabanza kumenya ibyo nawe ushaka, ukaba ushaka guhindura ubuzima bwawe, hanyuma byose ukabikombina ukabishyira hamwe, ukabasha kubikoresha mu kwiteza imbere, ariko kandi urimo no gufasha abakumva, urimo gufasha abakugana, urimo gufasha abo Imana yagutumyeho ngo umuhamagaro iguhaye ubashe kugera ku bantu benshi muri rusange. Nguko ibyanjye uko bimeze, ubwo nawe ushobora kwisuzuma ukareba aho uhagaze mu buzima bwawe, ukareba niba uri kudevelopa impano Imana yaguhaye, niba uri mu muhamagaro wawe kandi ukaba urimo neza. Niba atari uko bimeze, ni igihe cyo gutangira kwisuzuma, ubundi ukavugana n'Imana ikakwereka uko bigenza. Birashoboka, birakunda, ariko bisaba kuba uri in tune nawe ubwawe, ubundi etape yose ugezeho ukagenda uyiganiriza Imana, nikwereka uko ubigenza, niyo iguha inzira, niyo igenda ica inzira z'uko ibintu bigenda. Ngayo nguko rero, mukomeze mugire umunsi mwiza, Imana ibarinde, turi kumwe.